Ni hatari kabisa. Reka tubanze turebe zimwe mu nkuru hano nza no kwifuza kuba naza kuvugana na nyirubwite tukumva imvo n'imvano yabyo. Magiri ngibi bibaye ndashaka kugira nk'umwe mu bapagani bari aha ngaha. Ndasenga nemera n'Imana gutfa ariko sinemera abatuzi. Turi gushaka gusotwa n'iki? Uteka mu bari yari najyanwa amana. Shingiye kuti uvuga ko Juliana aramuteka mitwe. Ya turabaramukije amahoro y'Imana, turabaramukije abakunzi b'ibiganiro vya Top Figure TV. Tugiye kuba tuganira muri make by'ukuri nkuko muvyumvise, ntabwo byoroshe ibintu biriko biragenda bivugwa ku mukozi w'Imana Pastor Julienne Kabanda, ariko hari kuri tuzanye by'ukuri ibintu biko biragenda bivugwa kuri Pastor Kabanda na Grace Room. Ntabwo abantu turiko turagenda tuvyumvikanaho tubifata kumwe, bamwe bamwita umukozi w'Imana abandi bakabamwita ko atari umukozi w'Imana. By'ukuri rero hari byinshi tuje kuganira, hari amajwi menshi tubazaniye agenda agaragaza ukuri kw'ibiriko biravuga kuri Grace Room, n'ibinyama biriko biravuga kuri Grace Room. Ariko ico no kubwira cyo niba umuntu yaratuje akanwa kiwe akavuga ngo Yesu n'umwami, Yesu n'umwami, ndibaza ko daimoni cyangwa shata satani cyangwa ayo abantu avuga ko akoreshwa n'amajini cyangwa amadaimoni, sindabona aho daimoni yemerera umuntu kuvuga ngo izina rya Yesu. Sinzi wewe uri kuri iki kiganiro niba hari aho urumva ivyo bintu, ariko jewe kuganya ntaho ndigera no mu ivyo bintu by'ukuri. Rero niba ari ubwa mbere ugeze kuri Top Figure TV, turagusaba gukanda subscribe, ufungura akazogera aho hepfo kugira ngo ibiganiro bya Top Figure TV bigende bikugeraho ku mwanya. Rero hariko haragenda havugwa ibya Pastor Julienne Kabanda, hariko haragenda havugwa ibyo witwa Bakame, ibyo byose kugira ngo ubashe gusobanukirwa neza biriko biragenda bivugwa, nuko uza kuba amaze gukanda subscribe ugafungura n'akazogera kugira ngo atakiganiro na kimwe kiza kugucika ku bijyanye n'ibi bintu ko twakoze ubusesanguzi bwinshi, twumvirije abantu benshi, twaciye ahantu henshi, ariko by'ukuri rero ni kiti kuzaniye kugira ngo abantu bamenye ukuri. Mbega ukuri tuko turagenda tuvuga nukuhe? Mbega ibinyoma biriko biragenda bivugwa ni bihe? Mwiyobokamana cyangwa se uko ijambo ry'Imana ryigishwa, muraza kumbwira muri comment niba ivyo ngiye kuvuga atari byo. Nagiye numva uko abakorana n'ikuzimu, abakorana na Luciferi, abakorana na Satani, hariho obligations ibyo bigirwamana biguha ukoreraho, hariho obligations biguha. Rero sindumva uwo byabwiye ngo turakwemeye gukoresha izina rya Kristo. By'ukuri Pastor Julienne Kabanda, uraza kumwita uko ushaka, uramwita ko atari umukozi w'Imana, uramwita ko ari umukozi w'Imana, ariko ico nemeza nuko ico nemeza nabonye nuko yabaye umukozi w'Imana. Niba unamuzi atakiri umukozi w'Imana, ariko nemeza ko yabaye umukozi w'Imana. Rero abantu baravuga iki bakavuga kiriya bivanye n'inyungu zabo bagamije, bivanye n'ibindi bashaka kugeraho. Ariko nagira ngo ndakubwiza ukuri, Pastor Julienne ibiriko biragenda bimuvugwaho, reka by'ukuri twumvirize aka audio k'abantu bagiye bagira ikintu byinshi babivuga ko bivanye n'amarangamutima y'umwe wese. Umwe wese yavuze kandi avuga ko avyumva, umwe wese yavuze kandi avuga uko yumva ashaka byogenda. Ariko nagiye mvuge ibintu bya social media biriko biragenda, benshi bagenda bashaka sinzi inyungu bariko baragenda bashaka muri ibi bintu bya Pastor Julienne Kabanda. Pastor Julienne Kabanda nubwo wo mu mwanka wovuga ko yikanze kuba ari umukozi w'Imana, nubwo wo bari kindi upfa na Pastor Julienne Kabanda, byoshoboka nta ubizi, kuko umuntu arahinduka.
umuntu arahinduka uko umuntu musanze mu gitondo siko umusanga ni mugoroba ariko by'ukuri reka twemere ko by'ukuri yikanze kuba umukozi w'Imana kandi abantu benshi barabyemera turebye uko yatangiye reka tuje mu byigisho bya Pastor Julienne Kabanda tuje kuri za social media uko yagiye abisobanura mu nkundire ababishoboye muze kuja kureba ikiganiro ca Pastor Julienne Kabanda by'ukuri umunsi akora igiterane muri arena muri arena kuko ahenshi niho nagiye numva habari ikibazo ku bantu benshi batandukanye muri arena yarasobanuye agerageza gusobanura Grace Room uburyo yatangiye Grace Room ibyiza yakoze reka basi dufatire kuri bike Pastor Julienne Kabanda yakoze kandi hari ibyo yakoze by'ukuri uri kurabona byagiye byunganira societe nyarwanda kuko niba Pastor Julienne Kabanda yarafashe igihe akishurira amashuri abana yarafashe igihe agatanga igishoro ku bantu ibyo ndiko ndavuga ni muri documentaire ubwe yerekanye mu ico giterane cyo muri BK Arena yagerageje mu magambo make gusobanurira abantu bari muri BK Arena ibikogwa bye yagiye akora kuva Grace Room yatangira yaravuze aho Grace Room yatangiriye aravuga evolution y'ibikogwa bya Grace Room kandi ndibaza muri Grace Room abantu bari benshi cyane rero by'ukuri rero guharabika Pastor Julienne Kabanda cyahise kuvuga sinzi wari wese cyo agenda heraho bazana ama video nibyo ibyo ndiko ndavuga nibyo ku giti cyanje kandi nujya no mu bikorwa bya Grace Room harahuza kubisanga rero sinzi uyu munsi ibyakase ibyaje bikongera kandi bikitwa ko atari ukuri by'ukuri ariko twemere ko hikanze kubaho ukuri rero kurikira aya majwi y'abantu twakuye hano henshi hatandukanye inyuma y'aya majwi noneho turaza kongera kubabwira ubundi busesanguzi twakoze ukuri guhari ikinyoma gihari ni ikihe turagusaba ukanda subscribe hanyuma ukurikire urebe ukurikire wumvirize nyuma y'ibi ngibi bibaye ndashaka kugira nk'umwe mu bapagani bari aha ngaha wumvishe ugize ubwoba mu nda nta bwoba ngenda senga nemera n'Imana gusa ariko sinemera abatubuzi ngo jya tuba muzaburi uravuze ni ibyo twumvishe mu matangazo natwe turi gushaka n'iki uragira ngo turire niwe wakubatije uragira ngo ndetse uzi ikintu cyambabaje gikubwiye niki Jessica uribuka bafunga iwacu amagambo bavuze iwanyu ni he urabyibuka iwanyu ni he ndabyibuka kuri umupasiteri wakutegera bajya Brian urabyibuka yego none umara uvuga ibiki none se Jack ukitaka ko nyiri myumvire yawe ufite yawe na Jack nje ku giti cyanjye sinembera Julienne n'umuteka mutware yari shingiye kuki uvuga ko Julienne ari umuteka mitwe shingiye kuki ushaka ko ngumana ibitekerezo byawe oya koresha ibyawe ariko nyine uduhe ibimenyetso uratanga ibimenyetso ntibyitwe guharabika nge ntabwo oya watanga ibimenyetso cyawe Julienne ari umuteka mitwe yego ari amagambo Bakame yavuze yayakuye utamwemera bivuze ko ari umuteka mitwe none Bakame ko erega ariya none ura ayahanzweho na Sekibira yavuye ikuzimu ende Bakame se ari amagambo Bakame wabyanditse Bakame se ni umuntu yaravuye kwa Satani ntabwo twahawe none se niba yaravuye kwa Satani yahise aroga Julienne buriya we uri ubwo muri bashiki bi komeza reka twumve ikintu njye nabivugaho Jackie ndibuka nanjye koko nk'uko umbwiye ngo mu rusengero hariya ku rusengero rwanyu nyine saga zabaye zimeze kuri ariko mu by'ukuri ntabwo ndasengera muri Grace Room n'umunsi n'umwe ariko se njye nkongera nibaza ngo Bakame yaravumbutse kugira ngo avuge ibyo bintu rero twe ntabwo tubizi none leta yamufungiye ese twamenya ayahe makuru we vugisha ukuri ko watangiye uvuga ibintu wavuze njyewe natangiye avuga ni n'ubundi abatubuzi bose barabajyanye niba Julienne ari umutubuzi ubwo nawe aciyeho cyane ugize ngo iki
bafungira rero batari abatubuzi nabo barabafungira no kwa minyoni nahe hose maza kuyibuka none se kubera baragufunga bakatwereka ibintu mane mureke tubabwe turerekwa abantu barerekwa bakatubwira ibintu bamara kutubwira ibintu ubwabo bakabafunga kuki batababyeretswe ngo babisengere bakereka ubuzima ibintu byaranditswe mane ibintu byaranditswe yuko mu bihe bya nyuma amatora n'ubundi azafunga turi mu bihe bya nyuma gute tegereje division senkani Imana iri gukuraho imyanda iri kugusha abantu bagumura ngo gahunda no kuzajya umuntu yihanira aho yasamba Imana ntabwo harimo na Jackie ntabwo yaba natamara nkubwira Jackie yihindutse nawe yihindura ku icupa ryanjye abana bigenda ko Jackie uragira ngo agiye gusenga bikarangira bafatwe reba abafutse ukuntu bafashwe bro reba abantu bose ukuntu bafashwe none se reba abandi bafashwe ngo musengera reba abandi ba muri Zarafati muri cyane Mubeseriye turabigira gute abantu bose bahagurutsaga ibirema ko bari kubafunga bwari ubusikama ahubwo ntibatukiza bimeze abaturage baragumutse ugiye gusara kuri kuvuga ngo byanditswe muri Bibiliya ko insengero bazafungwa kuki kanditse ko hazaza abahanuzi benshi b'ibinyo utabikora aho hantu mani reka uriya mugore n'umugabo bafunze kandi barazamuraga ibireba bakavuga ngo imbago ngo zirakize ariko baramufunze ati nta buzima gatozi ufite si bamufunze bakanamufunze se n'abanuriya wawe paseri wawe ntabwo yafunzwe nka Julienne none Julienne nawe agiye muri arena ntabwo ntiyeretswe wa mugabo ngo nibakame ko ari bumumerere nabi ngo areke kujya muri arena ubundi yari yagiye atabanje gusenga gute kugira ngo ahure na saga zimeze gutya ariko yagiye gusengera abantu barakira koko niba abandi barabatijwe none kuki utabanza kwisengera mbere yo gukora akazi kawe mama ya gusengera ko kitamo mutinge tumombe kandi ntimurakare uko byumva yego yawe ikintu navuga ibintu navuga kuri Grace Room nge sinemeraga Grace Room nagiyeyo gusengerayo rimwe njya gusenga rimwe ritagira irya kabiri ubwo umuntu byita uko ashaka gusa ngewe wowe wikwisegura turika abantu mutapinge screen akantu nanda tunatasha ntusenga nzuko mbanye n'Imana yanjye hari ahantu nta mwuka w'Imana nahumvishe ugize guki nta mwuka w'Imana nahumvishe urugero tangi ingero gute ahantu hari umwuka w'Imana ngenda hamenya ngerayo nkafashwa akivamo umva rero nje ukora ahubwo umva ukuntu byagenze insengero nyinshi ntago ndi bumentioning izina ry'urusengero runaka zirya amafaranga abantu barareba bakabona bagashaka kutwigisha ibijyanye n'irari ryacu gudufata akavuga urusengero rwanjye niba urubyiruko rukunda kwambara mini amatentire amatatuwaje reka mbakomorere mvuga ngo bajye baza bambaye uko babonye nibyo yakoze ntago gudufata winteranya nta zina navuze gusa uwumva arumva izo nsengero niyo system ukajyayo bureka mubwira gutwa ahantu uzamenya ko hari Imana n'ahatari Imana uzatinya urusengero ujyamo bakirwa bahimbaza ntibavuga ijambo ry'Imana uzi ko kubera insengero z'igihugu ujya ahantu haraye wasambanye bitewe n'ibintu bari kuganira ukavuga ati menya gusambana atari icyaha Muki ni gute nzajya mu rusengero naraye nsambanye batanga ngo Imana iguhaye imodoka ngo Imana igukubitenga abanzi wari ufite ejo nasubira gusenga nongeye ntasambana ntibanyibutsa yuko ibyaha nkora gusambana kwanjye kuzandimbura kubeshya kwanjye kuzandimbura ngo bambwire ijambo ry'Imana rifatuke nongere ngire n'ubwoba bw'icyaha nkumva bari kumanurira ibintu byiza gusa barimo kunyizeza ko ngiye kubaka inzu mvuye mu bukode bari kumbwira ko ngiye kubona umugabo ufite amafaranga nkumva ko gusambana ari icyaha kandi ufite umugabo Ubaje n'urugero we ariko babibwira abantu bafite abagabo urira godfather hari naho ujya bakaguhana bakakubwira ngo mama wawe Imana imuhaye inzu yarapfuye hashize imyaka 5 ugize guki of course niba ihaye inzu muzimu ntabwo tubizi okay wagiye gusengera muri Grace Room kangahe nakiri mwe sinasubiye nabwiye n'Imana ngo imbabare sinzasubirayo why kuko
inyigisho nahabonye nta jambo rizima rihari nta mana nahabonye njyewe Natasha amana nahabonye njye banyene ahantu nja bakambwira ati Natasha ngo wirirwa uvuga kuri TikTok ibintu biri gutukuzana Natasha umwana n'umugabo utasezeranye nawe urasambana umusambanyi ihane musezeranye bambwi inyigisho nyine nongere ngira ubwoba mvuga ati usiko ko byandika nkora ariko ngiye ahantu naraye nsambanye barimo kumbwira ngo Natasha ngo inzu yihuse umugabo Imana sukura warakaye ntabwo ari ukora birababaje Godfather birababaje insengero nyinshi ahubwo ntabwo hari ahantu impamvu abantu bari bundakara benshi bakanavuka aya bibitangaza gusa ngo Imana ngigukejeje akago irani imitwe ntabwo birabingize habe na mba igenda guhamya Godfather ngo bitana nuko utazaho nagiye bakambwira ngo Imana impaye urubyaro mfite uburete gato ugiye kuza gukurikira reka Natasha hari urusengero ntari buvuga izina runaka urumva niba igahanga barazaga bakazana kwasiteri bakaza kutureba bakaguhereza 20,000 bakakubwira ngo nituganurira ibi nibuzemere baranga ntabwo nayariye ariko inshuti zanjye zarayariye kuko njye bura nubwo ndi umunyabyaha ntinya Imana hari imikino ntazana ku Mana bakaguha 20,000 bakagutegera bakagukora buri kimwe cyose niba ngiye bakamanura ejo bundi wari urwaye sida cyangwa kwema inda niyo baba we niyesera vuze nibyo we amavuta rero impamvu insengero nyinshi zifite abayoboke zino nsengero zinzaduka barakureka hara kavuga kuri Grace Room waba wambaye mino waba ufite tentiri igera mu gutwi waba asize tirigera wemetse gucira imanzi urinjira rwose ngo rwari rwarashiri ni gututaya arya kandi urimo gushaka kujyanisha ari ry'urubyiruko ADPR rero mukayanga nabwo ntago mbavugiye ngo bose barakijwe ADPR kuko bababwira ngo mwikwize ubundi Godfather urusengero kera tukiri abana habaga ari ahantu ho gutinya uvuga ngo umwe nagarujyana mu rusengero ari aho kubahwa ari ahantu hatandukanye umenye umwenda uhajyana n'uko ugenda witwaje yego ntabwo baguhugura murakoze muri njye sinemera Grace Room nta mana yari ihari niba mbivuze koko hari Imana yari ihari buranuka meze njyewe ibi bintu by'amasengesho ushobora kugenda hano ku ma platform n'ahantu turi kuri ritangazo riri muri big screen iri tangazo riri muri big screen njyewe ikintu nabivugaho kuri Grace Room sindajya na rimwe ndajya gusengera ariko njya nkurikirana ibintu byabo nje hari abantu bajyaga bampa na link ngo njye gusengera nkumva umutima wanjye ntago wamanye no kujya gusengera muri Grace Room sinzi impamvu kandi njyewe icyo nashaka icyo numva mu mutima wanjye bidahamanye ntago njyayo izo nshuti zanjye zahereye kuva kera ziri kumbwira ngo tujyeyo ngo ngiye kujya Burayi ngo ngiye kugira gute none wari waravuze ngo agiye kujya Burayi ku izina ry'Imana Godfather yarambwiye ati maze iminsi umugabo wari ugiye kunjyanira Burayi twarashwanye kandi icyo gihe naramonye yambaye ibintu by'imyeru uri kumva none niba wari ufite umugabo wawe ugiye kukujyana i Burayi ugashwana nawe watangiye kwinjiza mu bintu by'amasengesho njye uri kumbwira ngo ndajyayo njye gusanga y'Imana yihe nitutisengera ku mugani turapfuye turashize muri Grace Room ntago inshuti zanjye zose zijya gusengera sindabona yasubijwe ntago ndayibona muyimbwire Jackie wenda nawe yagiye gusengera nkuko bivuze mbwira ikintu uhamanya nacyo ko washubijwe ukavuga uti nashubijwe iki niki kandi narakibonye mu ntoki zanjye tuvugishije ukuri icyambere cyo ntibaguhugura narababaje se murahugurwa ntibabanza kuguhugura ngo babanze bakubwe cyo kora ibitangaza no kuvuga ngo Imana ngo irababohoye ngo sinzi biki ibyo bintu byo njya mbyumva ariko sinemeranya na Grace Room ko najya gusengerayo n'umuntu nkunda ntabwo yajya gusengera kuko sindabona inshuti zanjye zagiye gusengera sengera mfite n'amanoti yanjye yakuharitsemo wowe ngaho genda ujya ubundi se ninjye wafunze Grace Room umva ndakwiyamya mugabo nsimbuke ndakwiyamya ajyana utwo tugambo twawe iryiriya ndakwiyamya ubu ngubu siko uwo ni umugabo njye utinga mike yawe barike kiganza zihamagare kuri telefoni se wanzererezi we mwene ukuntu inshuti zanjye zimere avuze uko abyumva ntago abasigaye kirisi tubarakaye jewe ndabasebye iki
ndabura ubu inshuti yanjye yagiye Burayi ko ndaruka igiye kujya Canada niyazengereye nibiza umva nani mbabarira ufite umushinga mwiza urumva Jessica uramutse umushinga mwiza ntabwo wakora ivuga ayo magambo yo gusubira mbabarira umushinga mwiza n'umutima wanjye n'ukuntu navutse uko navutse Imana iranzi kandi neguriye ibyiza je nakuzajya imbere y'umuntu ngo ambwire ngo ugiye kubyara ngo umwana ngo bari baragufunze ngo ugiye kubyara umwana kandi mfite abana bane icyo kintu ntabwo kibaho ndakwiyamye wa mugabo nukuri birababaje ntabwo biba byoroshye reka twihanganishe abakunzi ba Pastor Julienne Kabanda tugusaba ukanda subscribe rero twakoze documentaire by'ukuri twagerageje gushakashaka hirya no hino mu binyamakuru bitandukanye mu nshuti za Grace Room by'ukuri rero ukomeze ukurikira ibiganiro bya Top Figure TV ni mu kiganiro giye gukurikiraho nibwo tugiye kubabwira ukuri kose kuri muri ibi bintu ndabibutsa twikanze gukora ikiganiro cya Grace Room inyuma yaho hamaze gukorwa ikiya giterane cyo muri BK Arena sinzi niba kubashe gukurikira Top Figure TV hari byavugiye muri BK Arena twagize icyo tubivugaho icyo gihe rero nubu tugiye kubabwira ukuri kw'ibyavuzwe ukuri kw'ibihari mbega abagenda bavuga Grace Room uko nakuriya barashaka iki barayishaka iki bimeze bite bidakuyeho ko by'ukuri yakoze n'amakosa kuko benshi bagenda akorera amakosa nk'ibintu by'iyobokamana n'amakosa yabaye ntago bivayeho ko amakosa atahanwa cyangwa se bikaba ibindi bintu ariko by'ukuri rero tugiye kubagezaho ukuri uko ibintu bimeze mukomeze mukurikire ibiganiro bya Top Figure TV ukanda ka subscribe ufungwa n'akazogeraho hepfo by'ukuri twagiye dubashishikariza gukurikira Top Figure TV abagiye bayikurikira babonye ukuri baronse ukuri kubijanye n'ibi bya Grace Room n'ibindi byose hari n'abatubajije ese ibya Vestine bigeze he save the date besha iganda bivugaho bigeze he nabyo kuri Top Figure TV tugira icyo tuyivugaho ubwo no ukomeza ukana subscribe ukurikira ibiganiro bya Top Figure TV ibindi ni mu biganiro bigiye gukurikira